tandukanye nkuko tumaze kumenyana no kwiyere no kwi no kumutsa abateraniye ahangaha ndagira nanjye ngo intara y'amajyepfo nanjye nshimira cyane iki gikorwa cy'indashyikirwa cy'abanyamuryango ba ARG na GARG mumfashe tubashimire cyane icya mbere mbashimira ni uburyo mwafashe umugambi mwiza mwishatse mw'imbaraga nyuma y'ibikomere bikomeye mwasigiwe na jenoside yakorewe abatutsi nyuma yo kubura ababyeyi banyu ariko ntimuheranwe n'agahinda mukiyemeza kubaho mukiyemeza kugira imbere heza nk'uko ikivugo cyanyu kibivuga turabashimira cyane rero ko mwiyubatse tukabashimira cyane ko mwiyegeranije mukegeranya imbaraga kandi izo mbaraga zanyu mwamara kuzegeranya zikabafasha kubaho zikabafasha gukura mukagejo zikabafasha kuba abagabo n'abagore beza kandi ntibigarukire aho ngaho mugashyiramo n'imbaraga mumufashe n'abandi banyarwanda ndabashimira cyane ko mwigiriye icyizere mukunga ubumwe mukagira imbaraga nyinshi cyane mukiteza imbere mugafashanya mukarera barumuna banyu ndetse mukaba mugeza no ku rwego rwa rundi abanyarwanda baciye umugani ngo indinda iba kabiri indinda ni ukurinda umuntu wenda muri kugendana kuvuga ngo habaho ndinda mwana wanjye na ndinda mubyeyi na ndinda mwana reka abana misobanure iyo uvuze ngo ndinda mubyeyi ni kwa kundi umwana aba akiri mutoya hanyuma ari kumwe na mama we cyangwa se umurera bagendana ntihute ngo amusige yajya kumusumura akavuga ati ndinda mubyeyi agasubira inyuma akamuterura cyangwa se akamugenza gakeya akamugeza aho agera impamvu mbivuga ni uko abenshi muri mwe muri ARG na GARG jenoside yakorewe abatutsi muri iki gihugu yabayemo ikiri abana batoya hari rero abakuru banyu cyangwa se ababyeyi bamwe bari babashije kurokora jenoside yakorewe abatutsi babarezi ubwo muri icyo gihe mukiri abana mwari muri ndinda mubyeyi ndabashimira rero ko muri imfura ko mwagize kuzirikana none uyu munsi mwaje mu gikorwa njyewe nakwita ndinda mwana kuko abana bareze noneho namwe ntimwabyibagiye mwarabizirikanye mwagarutse mu ntege nke zabo nabo bafite muri kubafasha mubagabiye inka mani yaho umugisha mwiha amashyi bariya ababyeyi bagawe inka harimo uwarokotse jenoside yakorewe abatutsi harimo n'uwahishe abahigwaga muri jenoside yakorewe abatutsi iki ni igikorwa gikomeye cyane ni igikorwa cy'indashyikirwa ndagira ngo mbashimire cyane uko kuzirikana ndagira ngo mbashimire cyane urwo rukundo ndagira ngo mbashimire cyane ubwo butwari mwagize bwo kuzirikana ndetse no kudaheranwa n'agahinda mugatwaza mukaba abagabo n'abagore nk'uko mumeze ubu ngubu ndagira ngo nongere ngaruke gatoya kuri ARG na GARG murashimishije ni ukuri njye mwabitegereje ntagari ubwa mbere mbabonye nsanzwe mbazi na mbere we nawe yuko mba guverineri bamwe muri mwe twarakoranaga n'ibikorwa nk'ibi bajyaga babintumiramo tukifatanya njye nshima cyane ariko bikantera no gutekereza muri imfura kuko mukomoka ku mfura mwiha amashyi kwibyara gutera ababyeyi neza ababyeyi banyu baribyaye baribyaye kuko murabahesha ishema aho bari hose mu ijuru iyo babonye ibikorwa mukora baranezererwa rero nk'uko niba nabyita insanganyamatsiko nk'uko mwabyivugiye ngo kurokoka bibatera gushima umuntu ushima burya ni umuntu ufite umutima ni
umuntu uzirikana mwashimiye cyane ingabo zare za FPR inkotanyi zabarokoye kandi nibyo zirakwiriye gushimwa ingabo za FPR inkotanyi ku isonga nyakubahwa perezida wa repubulika zafashe iya mbere nimumushimire zishimire na nyakubahwa perezida wa repubulika twese mu by'ukuri navuga ngo muri imfura hari ijambo ryaje kuvuga ngo imfura ngo niyo musangira ntiguture warwara tugukwaza amata ikagira ite ikakurerera none se ninde mwabuze gushima hari impamvu ituma mushima nimukajye mubishyura ngo cyangwa mwiyumanganye nimwongere munabashimire ibikorwa bikomeye mwakoze uyu munsi uyu munsi mwaduteye iteka nk'intara y'amajyepfo reka mwabashimire cyane kuba mwarahisemo kuza gukorera iki gikorwa mu ntara y'amajyepfo ndetse by'umwihariko mwaka karere ka Nyaruguru muri umurenge wa Mata nk'uko byavuzwe aka karere nako kabayemo jenoside yakorewe abatutsi mbi ikabije cyane mu gihe abandi jenoside yari yamaze guhagarikwa n'ingabo za FPR inkotanyi ahangaha yari ikiba mu gihe bari batarabohoza kuko bari barafashe bashatse nko kuhagera hari agahugu kabo ariko za nkotanyi mwavuze ntabwo zabemereye zarabatsimbuye zibohora igihugu cyose zibohora abanyarwanda nk'uko nyine zabikoze rero kubera icyo kibazo cya jenoside yakorewe abatutsi yabaye ahangaha nicyo gituma mubona hari abantu babashe gukeka ku icumu rya jenoside badafite imibereho myiza ubuyobozi bwite bwa leta bwaragerageje bugerageza kububakira inzu jenoside ikirangira ariko kubera ko wenda bari amikoro yari akiri makeya y'igihugu inzu bantu bubatse hutihuti kugira ngo byibura abantu babona bakinga umusaya murabona ko muri iyi minsi zimaze kwangirika ariko ndagira ngo mbizeze ko umuganda muduhaye natwe turawukomerezaho nk'intara ndetse n'akarere ka Nyaruguru ziriya nzu twazibonye izindi twasanzwe tunazizi turakomerezaho izishobora gusana tuzisane ndetse n'izidashobora gusanwa ziveho hubakwe izindi nzu babeho mu nzu nziza ndabashimira cyane ari igikorwa mwakoze cyo kubaremera mukaba mwabahaye amata uyu murenge witwa Mata bivuze ko mwatanze amata imana ibahe umugisha mwatanze inka y'ineza kuko muri ab'ineza mwaremeye utishoboye bigaragaza umutima mwiza bigaragaza kuzirikana muvuga muti reka tu nubwo twe turiho ariko reka tu n'abatishoboye tubafashe kubaho kugira ngo bagire ubuzima bwiza muri gahunda yanyu rero iyi ARG week cyangwa se icyumweru cya ARG GARG nabonye mufitemo gahunda nyinshi kandi nziza zisobanutse turashima cyane ko mwayitangirije mu ntara y'amajyepfo ariko akaba ari na gahunda nabonye izakwira igihugu cyose harimo izi gahunda zo gufasha abacitse ku icumu batishoboye harimo kuremera abanyarwanda muri rusange harimo kubaha umuganda nk'uko mwabikoze mwubatse uturima tw'igikoni n'ahandi muzajya ndabizi ko muzakora ibikorwa bitandukanye ariko harimo no kutwibutsa cyangwa kwibutsa abaturage muri rusange kwitegura kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 2023 rimwe na rimwe hari abantu bashaka kubyitiranya ntabwo turatangira icyunamo ariko ubu ni uburyo bwo kwitegura ndagira ngo mbashimire rero ARG iyi gahunda mukora ari abantu benshi yibutsa ukwezi tugiye kujyamo nkaba nsaba abaturage rero bateraniye ahangaha bakarere ka Nyaruguru ko mu kwezi kwa kane ku itariki ya 7 tuzatangira icyunamo
gutangira kwibuka abazize jenoside yakorewe abatutsi. Abangira ngo mbasabe dufatire ku rugero rwiza ARG na JAG baduhaye, dutangire kwitegura kwibuka dusukura inzibutso zirimo imibiri y'abazize jenoside yakorewe abatutsi. Dutangire gutegura ibikorwa tuzafashamo abarokotse jenoside yakorewe abatutsi batishoboye, ndetse dutangiye no kwitegura uburyo tuzajya dukora ibiganiro n'ibindi byose bijyanye no kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Ndetse niba no mu karere hari imibiri yabashije kuboneka abantu batangiye kuyitunganya, twitegura kuzayishyingura mu cyubahiro. Ndabarambiye cyane rero, ndagira ngo nk'uko mwabyivugiye twese nk'abanyarwanda ntabwo dukwiye kwibagirwa aho twavuye. Kwibuka ni ikintu gikomeye, ntutamenya aho uza, ntumenya aho ujya. Tugomba guhora twibuka ariya mateka yacu, tukibuka ko igihugu cyabayemo jenoside yakorewe abatutsi yari igambiriye kubarimbura no kubamaraho, ko tukanibuka ko twagize Imana hakaboneka ingabo za FPR Inkotanyi, abandi banyarwanda ku isonga nyakubahwa perezida wa repubulika bagahagarika jenoside yakorerwaga abatutsi, bagakura abanyarwanda ibuzimu bakabashyira ibuzima, twese tukaba dutekanye mu rwatubyaye. Aho ngaho rero ndongera nsabe ARG imbaraga mufite z'abaturage bateraniye aha natwe twese, ko dukwiye guhora tuzirikana aho twavuye, tukazirikana aho tugeze, bikaduha imbaraga zo gufata ingamba zo gusigasira ibyagezweho. Birakwiye ko buri wese arangara asigasira ibyagezweho, umutekano n'amahoro dufite, iterambere dufite, haba mu bukungu, mu mibereho myiza no mu miyoborere myiza, ntituzasubira inyuma cyangwa se ngo agire uwakwibeshya ngo yaza kubisenya tureba. Hamwe no gusigasira ibyagezweho rero, nawe ndagira ngo mbasabe kureba kure no kureba imbere. Numvise nk'ufite imvugo nziza ivuga ngo aheje ngo imbere heza, imbere heza. Imbere heza hagira hate haharanirwa. Baturage b'akarere ka Nyaruguru mwabyumvise? Imbere heza bimeze bite? Murakoze cyane. Nako kantu murakadusigiye. Imbere heza haharanirwa. Nitwe bw'abanyarwanda tugomba guhitamo uko tubaho. Kugira ngo imbere yacu hazabe heza, nitwe tugomba kubihitamo, nitwe tugomba gukora, nitwe tugomba gushyiraho umwete n'umuhate kugira ngo tugire imbere heza. Rero gusozera ijambo, ndagira ngo nongere mbifurize ibihe byiza, mbifurize gahunda nziza, kandi gahunda muza iki cyumweru mutangije uyu munsi ku mugaragaro cyo gufasha abatishoboye, ndetse no kwitegura kwibuka ku nshuro ya 2023. Ndagira ngo na hano mu mwaka karere ka Nyaruguru ndetse no mu ntara y'Amajyepfo hose bitugereho, kandi dutangire kwitegura kwibuka, ndetse nawe muzajya hose mu gihugu Imana izagendane namwe. Murakoze cyane, dukomeze dufatanya, dukomeze tugire urukundo nk'urwo mufite, twongere imbaraga dufashe abatishoboye, twiyubakire ejo hazaza heza. Murakoze, mugire amahoro.